ariko kavuba akunda kuvuga ngo nimba DJ ashobora kuvanga indirimbo 200 mu ijoro ngo kuvanga abakobwa nka batanu byamunanira ariko se abakobwa nago biri mu kazi kacu ubwo se niba ushobora gusprachinga ho kandi ubona za gutwara moto ya ku modoka bikamunanira oh yes ubwo ikibazo rero kibaye kategori ariko watwara eh iyo uri kuvuga ngo tunywe rese uri kumva hari abantu benshi bajya bibwira ko rese ari inzoga nayo ari ikindi cyo kunywa uri kumva nyine gora kuba bavuga tunywe rese ariko ahubwo ni ukunywa inzoga nkeya byaba bingombwa ukanazireka rese ntabwo ari izina ry'ikinyobwa ariko buriya wowe wari wabona ku gakingirizo gaciye gafunguye narakabonye erega izina gahunda ngo abakobwa bishyigira basigaye bavuga ngo guterwa inda uraterwa sida uno mutipe yatsinze mitsingi amabiti sibyo ese ni mwebwe yatsinze mitsi ubu turi kumwe n'umicyamo bamuhembye miliyoni harya zingahe bamuhembye miliyoni zingahe uri ambasaderi miliyoni 18 umwana uri ambasada wa mitsingi ubushatse wacu bwa bakagweza nko twitsinye nka turindwi turindwi se ubwo ni kese yose ese ufite mikoro baguhe mikoro muhereze mikoro aho ngaho igihe twagambiye twonyine kuri burarirwa ntabwo twahagije ufite aho amakesi nkanga tugeze kuri burarirwa tuba turi kubara mu matoni kavori mu bintu yakubitishije abadije bandi bari bahatanye harimo n'ikintu bita scratch scratch ni umutipe ararenze arascratchinga biba birenze ariko kavuba akunda kuvuga ngo nimba DJ ashobora kuvanga indirimbo 200 mu ijoro ngo kuvanga abakobwa nka batanu byamunanira ariko se abakobwa ntabwo biri mu kazi kacu ubwo se niba ushobora gusprachinga ho kandi ubona za gutwara moto ya ku modoka bikamunanira oh yes ubwo ikibazo rero kibaye kategori ariko watwara ntabwo bizoroha ni hatari waducurangiye neza wakoze cyane ariko kandi tunashimira abantu babahisemo isibo tv gahunda zose Brenda muri takeover bari muri gahunda ya stop sida tunywe rese ndetse no kunywa fanta urabizi ngira ngo urabizi neza cyane iyo uri kuvuga ngo tunywe rese uri kumva hari abantu benshi bajya bibwira ko rese ari inzoga nayo ari ikindi cyo kunywa uri kumva nyine gora kuba bavuga tunywe rese ariko ahubwo ni ukunywa inzoga nkeya byaba bingombwa ukanazireka rese ntabwo ari izina ry'ikinyobwa ariko buriya wowe wari wabona ku gakingirizo gaciye gafunguye narakabonye erega izina gahunda za RBC twe turimo dutanga udukingirizo watanga udukingirizo ubwo se iyo wahaga umuntu agakingirizo wamubwiraga ngo iki kari ako kugikoresha iki uyu wundi bamazaga bikaba basobanurira wari ushinzwe iby'ubuzima wo muri RBC akababwira impamvu bagomba gukoresha agakingirizo yavuga ko ari iyihe mpamvu bagomba gukoresha agakingirizo bashobora kurwara indwara zitandukanye uretse na sida gusa hari n'izindi ndwara warwara icyo ni icya mbere cyane cyane ku bantu b'urubyiruko ariko ntabwo bashishikariza abantu ko bagomba gukoresha agakingirizo gusa ugomba kubanza ukifata byakunanira kwifata ukabona gukoresha agakingirizo ubwo agakingirizo kakagufata kakubera umusirikare kakakurinda ni sawa cyane hari n'abantu batinya bakigira bakigira ubwoba bwo kujya kugura agakingirizo muri botike kandi nkeka yuko ntabwo bisebetse ahari ho hose nyine baba bacuruza agakingirizo aho muri supermarket cyangwa n'ahandi nkeka ko kukagura ntabwo bisebetse kuruta kujya gutonda umurongo ufata imiti uri kumva ikindi n'abatinya gufata imiti ntabwo bisebetse kurusha kuzajya kuyifata igihe cyararenze noneho ahubwo ujya gufata iyirenze ubushobozi nyine urumva bigenda bizamuka kandi no gufata imiti si ikibazo ntimugaterera abayifata cyangwa se ngo babahe akato sida na ari ikintu numvishije ntimuvuge ngo nigihe wakivuze naracyumvisha ngo abakobwa bishyigira basigaye bavuga ngo guterwa inda uraterwa sida
Yeah, but I mean. Ariko nago bavuga nko kuvuga ngo arabishaka cyangwa ikintu uko ubu ngubu sida yabaye ikintu kizwi nyine kimaze kumenywa abantu bamaze kubone impamvu cyangwa se n'uburyo abantu babyirinda. So that's why abantu wenda aribwo ko bivuga wenda abandi bantu bakabyumva nabi. Ahubwo rero icyo kintu n'iki kigiye no kumara urubyiruko rwinshi n'abajene benshi. Bibwira yuko ngo sida yabaye indwara isanzwe nta ikiriho ntikica kandi ari ukwibeshya. Ahubwo ubu nibwo bimeze nabi kubera yuko ubwisanzure bwabaye bwinshi abantu bari kunywa amayoga cyane abajene barasambana bajyaga bavuga ngo uza umukobwa umwe ashobora kwanduza abajene ijana i Kigali ubusanzwe wavuye kwa Patrick ari wagiye kwa Bruno ari wagiye kwa Prince umukobwa ahubwo abasore nibo bayaga nyine mereye ku mukobwa ndahita nkurikiza n'umuhungu n'umuhungu ashobora kwanduza Brenda akanduza Sonia akanduza Kate akanduza kandi kandi urubyiruko noneho ubushize sibwo bavuze ko urubyiruko ari rwo ruri gusangwamo sida cyane nibaza rero twirinde nitwe imbaraga z'ejo n'abagabo bubatse bavuye ku isoko ariko nibo batugira mu bana baba ku isoko ariko isoko bakomeza bakaririmba mana yanjye nibaza cyane ngira ngo rero ngo nizere yuko gahunda za RBC ndetse na natumwe rese muri rusange ndetse na Fanta byabagezeho natwe rero tubatuje kugira ngo tubabwire amakuru y'imyidagaduro aba ari menshi cyane agiye atandukanye ngira ngo Brenda yatubwira amwe mu makuru turi buze kugarukaho hanyuma tugahita twakira umutumirwa wacu wageze muri studio za Sibo TV uyu munsi uri kumwe na DJ Kavori DJ Mu ari kuri Urazamena. Makuru yawe turi buvuge uyu munsi cyangwa turi bugaruka hano ni igitaramo cya Bruce Melody ndetse na DJ Mavon kizabera mu Bubiligi. Tugaruke nanone ku rutonde rw'abahanzi bazataramira abazaba bari kuri ku kibuga igihe hazaba match ya APR FC. Igikombe. Kabisa. Harya Primus niwe mutaramo mukuru wa shampiyona y'u Rwanda. Tuze namenye kugaruka makuru ya ira injyana ya Afrogako n'itangazo Country Records yatanze ama turebe lebo Kivumbi yagiyemo shyashya muri Nigeria tuze kugaruka noneho no mu makuru yo hanze aho Alien Skin umuhanzi wo muri Bugande yaje kujyanwa kuri polisi ashinjwa guhohotera umunyamakuru kazi hama tuze kugaruka no ku nkuru iri ku mihanda y'iraswa rya Drake y'iraswa y'umucunzi cyangwa se umusekirite wo kwa Drake mu rugo rwe hama dusoreze ku rutonde rw'abagore batunze agatubutse ku isi muri 2024 yego abo bagore baraza kuba ari abahanzi cyangwa ni abagore muri rusange muri rusange barashatse harimo utarashaka ariko se abenshi ahubwo nabonye bose barashatse utarashatse yarabyaye nta n'ufite divorce se baba barimo benshi amba ahubundaho niho ariko benshi ni abakecuru aya abandi bubona barusha iki bitwaye iki ariko ngira ngo Brenda reka tubone dukubiteho inkuru ya Country Record na Element kubera yuko ni inkuru imaze igihe kinini cyane ivugwa nabonye na Element yagize icyo abivugaho kuri Twitter kuri X urabizi yuko mu minsi ishize Country Record yavuze yuko itazihanganira abantu biyitirira injyana ya Afrogako ndetse n'abayangiza muri rusange ubwo mabu ibintu bya Afrogako injyana ya Afrogako si byo atangiye kubashize ya bimaze igihe kuko Element bavuga yuko amaze imyaka ine ayikoraho niba nibuka neza package ye twamwakiraga hano ntabwo yavuze ko nawe iyo njyana yayikozeho ya Afrogako nzi ko ntabwo ariko yitwaga ariko style nyize nk'imyaka itanu oya ninde uyizi wowe Michael Makembe nimba ariko wewe Michael Makembe ndamubona cyane Dagai niwe muntu ugenda yemera ko wakuretize that style wese yayitaga ngo iki nta zina agiraga ubu yakoraga na Afrobeat agashyiramo izirano za gakondo zira style za gakondo hari n'ama soundtrack muzi RDB gikoresha yego irana nayo ni style ya Afrogako style irazira zose za kwetinze no umutinzwe no umutipe Mike Makembe niyo mpamvu rero akenshi iyo umuntu abagomba kwigisha abantu ntabwo ikintu ari icyawe mu gihe utagifitiye
license yacu sibyo nubwo Mike Makembe yagenda akayiregistaringa yari ko ari yari kuba yarabapoke ariko ubu wasanga element yari uzarebe n'abantu b'invetsinzi ibintu ushobora kuba uri nk'uwa gatatu umaze kugitekereza ariko kwera ko ari wowe wacyandikishije bakaguha ibyangombwa akaba ari wowe witirirwa ko ugenda agira igitekerezo cyo gukora televiziyo yitwa isiko none ubara 2012 ariko ari ikintu ngewe najya nemera wenda ntago ari business ariko hari umuntu ushobora kuvuga ngo ino njyana ni iyanjye ahubwo wenda yakiyitira indirimbo ni iyanjye this ni iyanjye kuko none se injyana ni iyanjye ariko habaye icyo bita kwimvatinga bibaho reka tuvuge nk'urugero bakunda kuvuga ko afrobeat ariya nyine bayikesha Fela Kuti sibyo bakavuga bati kabisa the guy niwe mother nyine wa afrobeat nawe ariko ntago yavuga ngo niye yego ashobora kuba ari mu bantu batumye imenyekana ariko ntago abariye ariko urumva iyo credit ayimaranye imyaka myinshi n'ubu ngubu turamuvuga niyo mpamvu icyo abantu baba barwanira ni ibigwi ni njye na promote izaho yo bavuga ni njye na promote nzafuroga kuko gakondo yari ihari na afrobeat yari ihari ariko nta muntu wamenye ko bigomba guhuzwa nta n'uwagize ubwo bushake bwo kubihuza production ni ko kazi ni ugucreating ibintu bishya wenda agakwiye kuvuga ngo this ni style yanjye ni njye wayikreate so uwe bimeze nk'aho uri kuvuga ngo bari gupfa ibishishwa by'ibirayi oya bari gupfa ibintu bitari ibyabo mu minsi yashize country record yashize ubundi se umuntu yakwibaza kugira ngo mbe ko binaremereye kubera iki bari kwirwanira ubundi uzitwa kariye azunguka iki babo bireke tete oya ntagara agatwiko azibangaza hari ikintu wumva hari power se cyangwa ari ibyo winvestinze mu kintu birakubabaza sibyo niyo waba wanditse aga script gato ukabona hari undi muntu uri kukiyitirira byakubabaza sibyo yego nose mu kazi ntibibaho wenda ahubwo njyewe aho kugira ngo mbabazwe n'uko umuntu yiyitiriye akantu nakoze nababazwa n'ubujiji bwanjye bwo kutazi gushinganisha ibyo by'umutungo mu bw'ubwenge wenda ubwo wamubwira gusa ya kubera yuko ntabwo nababazwa n'umuntu witiriye ibyanjye ahubwo nababazwa n'ubujiji mfite muri njye butuma ntekereza sinjye gushinganisha ibyo natekereje bakabinyiba buri munsi ahubwo nkakura isomo ubutaha kuko nk'ubu country record iyiza kuba yarabikoze njye ni ikigo kinini gifite abanya sinzi niba kigira abanyamategeko ariko bakakwiye ko bamufite so rero bagakwiye kuba ibyo barabimenye mbere ntabwo country record nk'ikigo cyagakwiye kuba kiri mu guhangana mu buryo bw'amagambo na element nk'ayirema confidence njye mbona country ifite wabona bararanje kubyandikisha kera barabaye barabyandikisha rero baba bacecetse iyo wabyandikisha uwaceceka ahubwo ukarya amafaranga bagakora ukazaza ukavuga uti mpa amafaranga ku bintu ngiye byanjye mwakoze industry of entertainment buri muntu agomba kukimenya babishyire nk'imbaraga cyako urumva birahari itegeko rirabiteganya mu Rwanda aka ba artist ntago babyumva ntago babyumva kabisa kuko umuntu ashiduka noneho ari kujya kurwana nabyo kuko ageze mu kibazo kuba yarabyitabiriye bagane RDB rero ubushyeni ariko bizajya bigenda bisobanuka Brenda sinzi nimba wibuka maze igihe kinini mvugira hano mvuga ngo nk'urugero 1:55 AM sibyo buriya AM bivuga African music abantu benshi bari bazi ko ari za mu gitondo saa 11 saa 7:55 za mu gitondo nivuga ngo maze igihe mvuga ngo kampani nk'iriya ntabwo iri ku rwego rwo kwanawunsinga ko yasinyishije Kenny Sol ikavugirwa kuri radiyo muri Kenya atari no gitangazamakuru cyo mu Rwanda ntabwo bari kuri level yo kuvuga ngo Kizi yavuye muri country record abishyize kuri story ya Instagram wabonye yuko noneho banawunsinze ko umubare w'abantu barimo banavuga ko bari gutegura press conference noneho bakabivuga urumva ko nyine hari ikintu umuntu aba yarabakebuyeho mu buryo bumwe kuko ntabwo bikwiye nuse gute gute isinyishwa rya Kenny Sol rivugirwa muri Kenya kuri radiyo gute se ariko se habaho nawe babu nawe rero hari utuntu wavuga nawe ugasanga wivuyemo gute wenda aha amashusho rufite cyangwa ikintu uri gutekereza cyane bakubaza muri interview ukabura kivuze sibyo njye bira niko nabifasha wapi mu buryo bwa business rero nta n'ikintu ibamo muri business noneho kujya kuvuga ngo wanawunsinze ikintu gishyashya kampani yakoze ubwo najya muri business ngahita mvuga ngo isibo rero mubona ngo igiye gufungura ngo kampani izajya ikinisha filime wenda biri biracyari mu gitekerezo cyangwa byaranabaye sindi bosi wayo sindi umuvugizi wayo ngo nagize pressure ni ubwa mbere mba ngiye muri interview se ku buryo iyo pressure imfatiraho ntabwo byumvikana ibi bintu banabitangaje muri country records babitangaje bamaze gusezerera cyangwa se guhereza bayise niko nabyita wari urimo witwa Prince producer Keys
utaragiye muri 1:55 AM bavuze ko yanze akazi kaho ndetse ubu ngo akaba agiye gutangira kwikorera wenda nibyo twe turimo dukeka niba adashaka kuba muri country record na 1:55 agiye gutangira kwikorera ni sawa cyane bahise bana clearing ibintu twa tumaze iminsi twibaza nimba element yaravuye muri 1:55 AM kubera ko bashyizeho urutonde rw'abayibarizwamo kandi na element bamushyizemo ndetse banatangaje ko nyine bongeyemo compressor nk'umuproducer mushyashya hanyuma rero kuri ibyo wari uvuze mu minsi ishize nibwo country record yashyize hanze itangazo bavuga yuko batazihanganira umuntu uzagerageza gusiga icyasha cyangwa no kwitirira afroga ko ndetse ntibanatinya kuvuga yuko element agomba kwitonda kubera ko n'umwana bamwise ijambo umwana ndetse banavuga yuko aribo bamwita izina urumva umwana wisi izina bivuze ko bari wora mu byayo element uyu munsi yagiye kuri x arandika ngo sometimes bisaba kwigira umwana kugira ngo tubashimishe bidusaba kwigira abana kugira ngo tubashimishe kurumba zo byakaze byoroshye abatamo iyi ni showbiz iyi ni show business babu uzi ko ari beef tubona muri industry ukabigira nkaho bari gukina bari kushaka kugira ngo bacuruze beef is serious you know beef yo ntago ari blag reka ngo urugero sibyo country record no puja akora country record okay nubwo bivugwa yuko atari niye ahubwo nyina ari umuntu ayihagarariweho kuko buriya nujya kureba uzasanga kuri country record no kuri element nimero imu bookinga ni nimero yo muri amerika iriya nimero ubundi bavuga ko ariwe nyiri country record ariko ntacyo reka tubwiye ko ariye sibyo hanyuma agashinga studio avuga ati ngo igomba kuba studio ya mbere mu rwanda uri kumva akazana producer element hagakorwa ama bang ameze nka kuri urabizi hakozwe za samoya hakorwa za kikinyafu zose zakuriye muri country record icyo gihe ni imbere yuko gayeraza muri bino bintu icyo gihe hope no project yari afite hope yuko studio igomba kuyobora mu rwanda no muri south africa ikomeza ikamamara producer element bagakomezanya abahanzi bose bakuri mu rwanda bakumva ko bagomba gukorera muri country record hanyuma business yindi baraje gahira baraje ashoramo nawo amafaranga amutwaye wa mbere Bruce Melody atwaye element aho bitaba beef ya business ni hese wumva warashoye amafaranga watangiye kugira hope hari abagabo bapfiki ariko ubundi abagabo bapfi ibintu bingahira atakavuga bibiri ni ibiki nimwe bishobora ngo ndatamenye ko nzi amafaranga gusa amafaranga nayo niyo nzi ni abagore oya ko bitoroshye ubwo bapfa mu guhe buryose bapfuye amafaranga uko bapfa amafaranga ni nako bapfa oya amafaranga siko bapfa ko yamugurije ntamwishyure ngo wenda n'undi yawe n'umugore we yamwambuye yamwambuye umugore ntihatare birumvikana ni beef ya business kandi bigomba ahubwo iyi beef itagakwiye kugira beef ko ntabwo none se actually nimba ufite contract n'umuntu ugutwara gute nimba contract yararangiye afite uburenganzira bwo gusinya undi muntu arashaka none se kangwa urugero kavuze ibyo uramutse ufite nk'ipusi mu rugo hakaza umuntu ukurusha amata akayitwara kandi iyo pusi wayikundaga ntabwo wababara ariko iyo pusi nta n'inyo ntibashije kuyihaza ibyo ikeneye kuki utayereka ngo undi muntu ayihaze nyine mu mutima wa muntu rero ntabwo muri niko byakagenze ariko usigara atushya mu mutima uvuga uti ipusi yanjye shaka batazabona ko hari icyahindutse nyuma y'uriya muntu agenda hari ikintu icyo kirimo aho ngaho ndi kumva ushaka kuba selfish ya cyane ntibyabura ariko muri business nyine bigomba kubaho umuntu wese aba yumva ibintu yabigira nta muntu utifuza kumuhanga kuko yarasinyishye elemente imyaka 20 imyaka 400 bigahita imyaka 20 izashira atashobora gukora ari umutipu ukora ibiganiro kuri YouTube ejo bundi umukire yaraje aramubwira ngo ndaguhe imodoka ya miliyoni 10 ngo nkorere imyaka 15 kandi abona abizinesimani babikora abatipe ni abagome cyane ariko iyi bifu yabo y'amabizinesi abiri irimo iratwerekeza ahantu kuri bifu ya Drake na Lamar Kendrick Lamar urabizi ko twabivuze hano ko bafitanye bifu ariko mu gitondo cyo ku wa kabiri humvikanye amasasu kwa Drake abantu babona ibana ari ikintu cyansekeze ni uko nta muntu wabimenya babimenya mbiranse aje gufata wa muntu barashe twari tuzi ko ari ugucuruza twari tuzi ko ari ibintu byabo nyine naho Kendrick Lamar muri cover yakoze ya this track yashyizeho cover ya location ya Drake then ibya satellite ukuntu baberekana hasi hamwe ashyiraho tipe niba bicyana tipe ni abagome twebwe buriya tuba tunitotomba bifu zacu ni wiwi ni ukuntu bavuga tipe barakora bro bifu z'abantu bo muri entertainment zikomera mu bafana
ariko nubundi wasanga wari umufana bashobora nubundi ngira ngo nicyo baba na icreatingiye nyine nubundi beef bigomba kuba nini cyane mu bafana kuruta hagati y'abantu kuko baba bari muri business abafana bo rero nubundi ni bisanzwe uzarebe nk'abantu biciye ku kabari bari kunywa inzoga ya turuwasa bari kuvuga ngo bagurishije Messi miliyoni 800 uri kumva kandi bari kunywa inzoga ya setisa sisa urumva ugasanga barahanganye ah ngo mani umuceceke wari senari ngo nta gikombe igira ngo nta gikombe muzi we ngo community shield yonyine ugasanga nizo beef kandi mu rugari butahe madame yamubaza bitanu bikabikibazo urikumva rero bigomba kubaho cyane no